uba ubugumya waruri ugomba kugenda ugashakisha ibindi bintu bishyashya Jay Pac nindi kumva album yawe mbere na mbere yuko dutangira kino kibundo abantu let's go ndashaka kubanza gushimira appreciate it man respect nyinshi cyane last time muri show ankoreye ibintu bya danje oh yes pulled up on you ibintu byari by'agaciro byataye ikindi kintu nongera gushimiraho ibindi byo ntabwo nabivugira kuri mic urabizi y'umurira ikindi kintu nakongera gushimiraho nino album ya uri gukora uri wenyine that's something special byatari keep doing what you doing never stop doing what you doing keep it moving bro ikindi banza gushimira yuko wafashe umwanya wo kuganira nanjye n'iby'agaciro nari maze igihe naganira n'abakiri kubera ko abaje babaze oh yes man hano turi kuri feed your focus podcast hano no kwisanga n'ikiganiro mene nanjye urambaza nkubaze cyangwa twuniganira man nubwo ari nibibazo n'iki but anyways the first thing waruvuze your album launch yari album launch right yeah man shout out to Kina Beat my bro yarambwiye ati yo muhungu agiye kubinaga hanze n'iki we gotta be them like say less I gotta go in school. Hey man, I pulled up with my brother, with my cousins, like a whole crew. Hey, we had to get out the VIP man for you, man, and for you, and appreciate, man. It was fun, man. Kandi noneho ntere kuri icyo man ikindi cyanshimishije. Lot of your gang bari bahari. Lot of your gang no kuvuga abajama mukorana, Trapish, all the Kenny, Rogan, all those bari bahari, man. What does it mean for you, Nichi? That unity mufitanye, what does it mean for you? Nichi isobanuye kuri wowe?